Hello, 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 hello. Inshuti zacu, turabaramukije cyane. Twaje nakagaruka ko murabona ko ibintu bimeze neza, bimeze neza. Ni fresh. Uyu munsi twaje kugira ngo mutere udutere urushinge, muze tubereke ibyiza bya Norvège. Icya mbere, turabiyegereje ngo muze. Icya kabiri, turabashimiye, twashimye ku rukundo rwanyu mukomeza mudushyigikira. Tubabwiye ko dufite byiza byinshi tuzakomeza kubagezaho. Ngira ngo muri mu kubibona uko bwije n'uko bukeye. Rero mwarakoze cyane, mukomeze mudutere inkunga, mukore subscribe, share, comment kuri Dajeri TV and Abana family. Ngahe nawe iyegereza abantu. Ya. Harakoze mwene data wiyegereza, nanjye ndaje ndabiyegereje ngo muze mubane natwe, kandi tubashimira ku ntambwe mukomeza gutera mudushyigikira. Tubona muradushigikira, tukabibona, turabashimiye. Byose ni mwebwe, aho tuzogera hose ni ku bwanyu, kandi ko turabibona kuko mukomeje kuduteza imbere no kudushyigikira. Muri abavandimwe beza, muri inshuti nziza, mukomeze mubidukorere. Hanyuma twaje hano mu kuganirira hano hanze, dushobora kutumvikana cyane cyane neza kubera kuko turi ku mazi, ndetse turi kumwe n'abantu, ariko murabyihanganira mu majwi makeya dufite magufi, ariko ndabizi kuko biza gufasha abantu, kubera ko biraza kubafasha, kubera ko ni byiza ko turabona ari ibintu byiza bimeze neza. Rero muze tubane mu biganiro, kandi murisanga rwose, kandi tunabashimira rwose byimazeyo kuko turi kubikora neza. Murakoze cyane. Okay, reka dukomeze. Twaje kugira ngo tuganire hejuru ya climat cyangwa ibihe, ukuntu bigenda bihinduka Norvège, ko murabona ko bimeze cyane neza. None twababwira iki, ukuntu Norvège ari nk'ibihe bingahe, cyangwa climat yabo, cyangwa ukuntu imihindagurikire imeze muri Norvège? Cyane, Norvège iyi imeze neza. Norvège iraryoshye. Norvège ubu nyine ni twe turiho. Kabisa. Kandi ko ndumva je twavuga ku bihe, ibihe bitandukanye biba hano muri Norvège, uko bigenda bikurikirana, twabibasobanurira, tukabasobanurira n'ibiba muri ibyo bihe bitandukanye nyine biba hano. Ndumva ari ibyo twavuga. Okay, ndumva icya mbere, Norvège igira icyo bita vinter. Vinter, njyewe ukuntu mbibona, nawe uraza kubivugaho. Vinter ni igihe nza mbona cyane kiba kijimye, kikijima, hakabamo umwijima, hakabamo snow, hakabamo imbeho. Icyo gihe aba ari danger, aba ari hatari. Ubu ntuzi usohoka ngo ugende nta mupira, ko murabona ko tumeze neza ubu nyine, akazuba ari kose, ariko igihe cya vinter haba hariho imbeho iteye ubwoba, snow, iki, umwijima. Nawe ngira ngo ni kuzibibona. Yewe, hano muri vinter ko tubivuze ko vinter iteye ubwoba, noneho twebwe tugishika muri vinter, twashyize vinter twashyize mu kwa 10. Vinter urabona ko haba ari muri høst, ariko kera mu kwa 10 umwijima watangiye kuzamo. Turaje mu kwa 10, ubona hari imbeho, ariko nkumva niyo mbeho ya nyuma ibaho. Twasanze baratushiremo ibishora ibirengeti. Bazi ko hari imbeho. Muri salon haba hatatse ibirengeti, tukaza twirirwa twisubitse. Umuntu wese yaguhamagaraga yasangaga wikubise ikirengeti ku manywa. Noneho mu kwa 11 turata, kwa 12 turata. Waje guhaha saa 8, ushika mu iduka, wasohoka ukamusanga ni nijoro saa 9 nijoro. Turacanganyikirwa n'abana, tukama wava mu iduka ukamuteka saa 9 uza nijoro. Twaba duteka saa 9 tukarya saa 11, twamaze kuryama ngo ni mu zari zaraducanze, twaracanganyikiwe. Saa 11 ukaryama, abana saa 6 bakanahagukamiza. Saa 6 n'inzara irabaye. Okay, ntaguciye mu ijambo, reka tuvuge mu ncamake kugira ngo twinjiyemo indani ni ibintu birebire tukagira ngo tubirangize. Ariko nza mbona mu bihe bigenda bihindagurika, harimo winter, hakaba icyo bise vår, hakaba icyo bise høst, hakaba na sommer. Ngira ngo twogerageza tukabivuga mu ncamake kugira ngo tugende tubereka hano ukuntu biba bimeze mu gihe mu mihindagurikire ya hano Norvège. Ni muri winter. Muri winter nuko byari bimeze, nuko twari tuvuze winter iba irimo imbeho nyinshi, ikabamo urubura rwinshi, ikabamo urubura, ikabamo umwijima, ikabamo imbeho. Vår ho nza mbona ari igihe cy'imvura, imvura itangiye kugwa, ikagwa nyinshi cyane. Icyo gihe nicyo bise vår. Naho sommer ko murabibona ko twagezemo, ubu turi muri sommer, izuba ryavuye, abana ko barakina hanze, twabasohoye mu mikino, ibintu bimeze neza, ibiti ni icyatsi. Naho ubundi yari muri vår cyangwa muri winter aba ari umwijima gusa, ibintu bimeze nabi, ariko uko murabona ibintu bimeze neza cyane. Ese wowe, ese ko iwacu muci ibyatsi byuma, kandi urabona ko iwacu muci habaga ari ku zuba, ibyatsi bikuma, kugahira akaba ariho ibyatsi bimera. Ese hano ko izuba risa ryaka, ibyatsi akaba ariho bimera? Ibintu biratandukanye. Muri sommer hano ibyatsi biba byameze, ko murabona nabe nkabereka hano, abereke ukuntu utwatsi tumeze neza, ko murabona ibi ikirere kirakeye, kimeze neza hejuru, ko murabona abantu bari ku mazi, abana hariya ko barakina, ibintu bimeze neza, abantu barishimye. Ni ukuvuga ngo muri sommer umuntu avugana n'undi, ariko muri winter reka da. Ninde uzuhura wokumenya? N'umuntu wese yarakaye, nta no kurwana. Usibye no kurakara, tuwo mumenyi. Kandi muri winter uba wambaye nk'imyenda 10, icyo bise Ikigori, ikigori kurya kizacambara, niko tuba tumeze. Amasapo aha guhera hano, izo bise amaga, amasogesi, amakoti, ihuzu z'indani nka zingahe ni abantu. Ariko ubu nyine turakeye, harashyushye, abantu n'ibyishimo, kurahura n'umuzungu. Indabo ko Bakakuramutsa. ziramera ahantu hose. Indabo, ibintu byose. Emwe murakoze cyane, twagiraga ngo tubereke ukuntu bimeze. Abakunzi bacu, mukomeze mudushyigikire, mukomeze mubane natwe mu biganiro bya buri munsi. Kandi murakoze. Akagaruka.